N'umutima utuje, urwagwa. Ariko bya byana byagehera, biriya byana ariko birananiye, byanze ishuri. Mbega inzoga iryoshye! Gatuma jya hano ngaho, umuntu ugukoraho biriya byana buriya ndaje ndabishaka, mbanze nkwereke. Inzoga yanziriye he? Niko sa mwagicenye mwe mwagiye he? Wituza wacana inzoga yanjye, ndashaka inzoga yanjye, ndashaka inzoga yanjye. Umwana wanjye rero uvuguze. Umwana wawe ntabwo mwigeze mujyana. Ntabwo twari tubona. Oya, ndashaka inzoga yanjye. Ubwo si ibyo uri kuvuga by'inzoga, ni inzoga yari iri. Ndashaka inzoga yanjye. Inzoga yari iri he? Ndashaka inzoga yanjye yari iri aha ngaha, niteretse hano. Mwara, reka dushake umwana turiya ko tumubona, kuko uriya mwana akunda kwiba ibintu, akajya mu masaka, wasanga ari gake. Masaka. Tuze ngo tumushakishe. Genda umunsi nawe ngo wasanga nicaye hano ngaho, biriya byana, mana ya. Dore ngiki cya mwana, tugende uvuge ibyo wakoresheje kuri wawe. Tugende. Ese uri iki gikote wagikuye? Nicyo wamwibye? Wagikuye? Inzoga ye wanayimaze ari. Mana ya, Nta mfite. Aka ni agaki? njye ntabwo mbizi. Ndi no kumva kamazemo sogoko sha, cyakamazemo papa. Yaba ntabwo. Dore ngiki cyakamazemo. Mba nasinze. Ni iki? Dore ngiki cyakamazemo. Dore ngiki cyakamazemo. Ibicenya, mana, ibicenya.